yarebye munsi y'ivuriro ahantu hari hari utwatsi maze abona disi uwamutwaye ruho niho yicaye yitangira hitamo. Yesu yihuta cyane maze igihe yari agiye kumugeraho abari aho bose bahanze amaso umuhoro akeye ariko biberwa ibibaye. Umukecuru we yari ari kwitegereza uwo musore uza abasanga. Nzagupfira episode ya 28. Umuhoro akeye Yesu abwira nyirakuru ati, mama, Kevin ni umuntu wa mbere namenye ubwo nari nkigera i Kigali. Niwe wamfashije ubwo nari nabuze epfo na ruguru. Yambereye inshuti idasanzwe. Kevin yakoze ibishoboka byose kugira ngo nishime. Kevin ni we wandwaje. Kevin ni we wambaye hafi ubwo nari nkigera mu bitaro yarandwaje. Yemera kurara amajoro akaniye kubera ko agakunsiga ndwaye. Kevin yaranyogeje ubwo ntabashaga no kwikura kuyo naneye. Kevin yiringagije uwo nari we. Yemera kugumana nanjye none aransize. Yesu aturika ararira. Abari kumwe nawe nabo kwihangana byarabananiye maze bose bararira biracika. Gusa Kevin nawe nubwo yari yagerageje guhunga yari yabuze imbaraga zagenda ngo ahere. Maze urukundo yakundaga muhoro akeye ruramugarura. Maze ageze mu ivuriro yarebye munsi y'ivuriro ahantu hari hari utwatsi maze abona disi uwamutwaye ruho niho yicaye yitangira hitamo. Yesu yihuta cyane maze igihe yari agiye kumugeraho abari aho bose bahanze amaso umuhoro akeye ariko biberwa ibibaye. Umukecuru we yari ari kwitegereza uwo musore uza abasanga. Maze umuhoro akeye akebutse ahuza amaso n'umukunda shenge. Mbega ngo arahaguruka yihuta kandi cyane maze agasanga niri umukunda amugezeho barahoberanya cyane. Umukecuru nawe Yesu amenye uwo musore atiriwe amwibwira. Nubwo byari byishimi Kigali nyabino niho yari amarira. Gusa hagati ya dusenga Imana ndetse n'inshuti ye uwitonze. Dusenga Imana yitegereje agatebe uwitonze yari yicayeho abona amaraso nuko abwira uwitonze ati, ntumbwire ko ayo maraso ari ayo wavuye. Uwitonze ati, shabyihorere, nagerageje kwirwanaho uko nshoboye ariko ndusha intege. Nyumva akadomo rwa. Dusenga Imana yahise amubwira ati, mbabarira umbwire rero ubundi byatangiye bite. Uwitonze yahise amubwira ati, nyine namaze kumukingurira ncana itara ndirambika ku meza kugira ngo abone uko aryama. Gusa mbanza kumuha ikaze ku meza. Aho kujya ku meza yandembye cyane maze mbonye akomeje kunyitegereza mpita ninjira mu cyumba cyanjye. Nyamara kugeramo numvise imirindi iziganaho nari ndyamye. Mu by'ukuri ibyabaye ntabwo nigize ntekereza ko byabaho kuko niyo mugabo si ubwa mbere yararaye iwacu. Ubwo nahise ncana itara mbona niwe nuko ahita ambwira ati, ndashaka kunywa. Nahise mubaza icyo ashaka maze ambwira ko agiye kunyereka icyo ashaka. Yesu ansimbiraho turagundagurana maze birangira mfashe ku ngufu. Abo bana bongeye kurira. Niyo mugabo na mugenzi we Kagweni bari kuganira. Kagweni yasaga n'uwanezerewe kuko yari ari guseka cyane. Ati, niko zimpe neza, ubu nawe wabaye umuntu w'umugabo koko. Cyakoze ndakwemeye n'ukuri. Ubwo Yesu yumvise bitwaye iki? Niyo mugabo ati, iyo abo umuntu yasubizaga ibihe inyuma nari kuba nifashe nk'uko nari nsanzwe mbikora. Nari kuba nararetse agakungu kuko ariko naguyemo. Nari kuba nararetse kwirirwa nkururana n'inshuti mbi ahubwo nkiyegurira Imana. Kandi nari kuba umukristo nkareka kuba umupagani. Ndetse nari kuba ndi umusore uzira ikinegu none ubu narangije kwangiza izina ryanjye bitewe n'ibiyobyabwenge nahawe n'inshuti mbi. Kagweni Yesu amubwira ati, urabura kunshimira ukantuka koko? Gusa nta kibazo, njyewe ndagushimiye kuko wabaye umugabo ugakora ibyari bimaze imyaka n'imyaniko byarakunaniye none ukaba waraye ubikoze neza cyane. Niyo mugabo Yesu abwira Kagweni ati, ngira inama kuko nashaka kuvina nkagenda. Nuko Kagweni aramubwira ati, ibyo biroroshye cyane, wowe nyumva.
tugarutse aho Marakeye na Kevin bari. Bari kuganira banezerewe. Kevin ari gucuranga akaririmbo kitwa Flying Without Wings ka West Drive. Karatuje nk'uko bari batuje. Maze Kevin abwira Marakeye ati: "Ariko se Marakeye, kope warantsembeye, wanze ko ngukunda?" Marakeye yese areba Kevin maze aramubwira ati: "Kevin, uyu ni umusozo. Turakubutsa ko iyi nkuru iramutse igucitse wakongera kuyumva kuri YouTube. Channel yacu yitwa Nyumva, hanyuma warangiza ugakora subscribe ndetse ugakanda no ku nzogera kugira ngo inkuru dukoze zijye zihita zikugeraho ako kanya. Nyumva akadomo rwa. Ntukicwe n'irungu.